Arsenal Gusa icyiza, iyo wazindutse ugura neza. Ugura neza. Amashyi wumva. Ni wanjye byose nari mbyirengagije se, nagira ngo mbanze nsobanure iyo mpamvu, kuko wari uvuze ngo nizo ziri kuvugwa cyane, abandi ukagira ngo izindi nizitangira kugura shampiyona, isoko risigaje iminsi 2 ngo Nta mukinnyi n'umwe City iraba. Ngo isoko risigaje iminsi 2 ngo zifunge, zizatigisa. Liverpool yiguriye umwe. Zizatigisa. Liverpool yiguriye umwe. Zizatigisa ahubwo. Chelsea ntiragura n'umwe. Ariko n'igihe wasanga zitanabakeneye. Yego, nabyo birashoboka. Spurs imaze kugura umwe. Icyo nemera ni kimwe nuko ubundi Arsenal ntuyizi, yari yarusha Ariko yaje kare noneho. Uyu niyo ugakoreka muri Arsenal ibintu biba birahinduka vuba. Muri Arsenal ibintu birimo birahinduka, sinzi impamvu muri gutinda kubibona. Irimo iragura abakinnyi beza. Birimo birahinduka gake gake nyine, ni ibintu bizasaba gutegereza, kugenda buhoro buhoro. Nakubwiye nti ngewe iyi projet Arsenal itangiye ishobora kuzajya kurangira ndi umufana wa Arsenal, ko ndashaka kugendana nayo uko izamuka umunsi ku munsi, ko iyi projet igenda izamuka, uko igenda izamuka. Kera ntubizi ko bategerezaga wa munsi wa nyuma bavuga bati: "Se ko saa 5 zigeze, hasigaye amasaha?" Ni bande Ntawe ni bande uraza. batarabona amakipe? Ntawe uraza, niko byabaga bimeze. Uyu munsi rero birimo birahinduka, baje kare ku isoko. Arsenal yaje kare kugira ngo n'umutoza agire umwanya wo kubategura, kugira ngo imyiteguro ikomeze kugenda neza. Iyi projet, bavandimwe bafana ba Arsenal, mureke tuyikurikire, tuzarebe ahantu bizarangirira. Tujyane nayo. Sibyo se? Eh. Niko bimeze. Cyo Ushaka kuzarangira mu myaka 4 iri Wowe imbere. uramutse uguye kuri Arsenal mu myitozo, uyiguye mu myitozo, wagira ngo iyo nkuguriza Kaizer Chiefs. Kubera iki? Irimo abirabura benshi koko. Ariko ntabwo yigeze ibabura uburyo. Oya, ariko Arsenal uyu mwaka Iriya kipe barayihiriye. Uyu mwaka ifite benshi. Mwirabura yarayihiriye Arsenal. Ifite benshi. Niwe mwirabura usogeze uyibeshya, usibye wa wundi ntuzi, Frimpong. Uyisanze iri kwitoza ahita ugira ngo uguye muri Kaizer Chiefs. Ba Pepe, ubwo hariyo ba Partey, hariyo ba Mame.